nitwa Kamanzi Frederick ntuye hano muri Kenya ahantu hitwa Junction ndo mukozi w'Imana ndo muvuga butumwa kandi ndo mwigisha w'ijambo ry'Imana hari ibyo nasomye mu ijambo ry'Imana mbona kuko hari ibintu tugomba gukosora mu matorero yacu ibintu abantu kubera kubura abarimu bigisha bashobora kwigisha ijambo ry'Imana neza ngo barisobanure ugasanga ibintu ntibisobanutse neza ariko natwe tutagomba gukosorwa mu matorero yacu ijambo rya mbere kutizera ko turi abakiranutsi n'abera mu matorero yacu abantu ntibizera kuko ari abakiranutsi n'abera bavuga yuko ntawe ukiranuka n'umwe rero icyo kindu gikwiriye gukosorwa ijambo rya kabiri guhora n'ubwoba bwo kurimbuka ukaba utuye imyaka 20-30 mu itorero ariko ukajyana ukagenda n'ubwoba ngo uzarimbuka wabaza umuntu ngo se warakijijwe akavuga ngo simbizi ko n'Imana ibizi urumva uko rero ntafite uhakika afite ubwoba kuko azarimbuka kandi atuye mu ijambo ry'Imana no mu itorero ijambo rya gatatu utireze ugiye gupfa abakristo batekereza kuko urimbutse kuko iyo umuntu wiwacu afuye abantu barabaririza bakavuga batese yireze yabonanye na pasteri hari ibyo yavuze yitunganije ariko tuzi yuko kwitunganya kose n'agakiza iyo umuntu akijijwe nubwo wofa utunguwe nubwo wofa ahantu hose utabonanye na pasteri ugomba kuja mu ijuru bitererewe nuko ufite agakiza icyo tugomba kubaza gusa twobaza ngo se ni umukristo icyo cyonyine kirahagije ariko kuvuga ngo yireze icyo nti tugomba kukibaza icyakane kutizera kuko twababariwe abantu bagatura mu itorero bakaba bazi ngo Yesu yarapfuye ku musaraba ariko ntibamenye kuko bababariwe ntibamenye icyazanye Yesu kuko yaje kutubabarira rero abantu ntibizere kuko bababariwe ikintu cya gatanu guhora bishinja ibyaha no kwikiraho iteka guhora bishinja ibyaha no kwikiraho iteka abakristo bagahora bikiraho iteka bavuga yuko bazarimbuka bavuga yuko ari abanyabyaha ntibiyumve kuko bashobora kuja mu ijuru ntibiyumve kuko bakijwe ntibiyumve kuko Imana ibarimo ntibiyumve kuko Umwuka Wera barimo ariko bagahora bishinja ibyaha no kwikiraho iteka icya gatandatu guhora biyita abanyabyaha iri jambo ryo ni ijambo rikwira mu bakristo ngo turi abanyabyaha nta mukiranutsi n'umwe turi abanyabyaha ntabwo turi abanyabyaha ahubwo twarakijijwe icyo Yesu yaje gukora hano ku isi yaje kurangiza ibyaha byose Bibiliya ikivuga ngo uzabyara umwana w'umuhungu uzamwite Yesu kuko ni uzakiza abandi ibyaha byabo Yohana nawe abonye Yesu hagati y'abasore b'Abayahudi mu muhanda arababwira ngo dore umwana w'intama w'Imana uzikorera ibyaha byo bari mu isi urumva Yesu yaje kwikorera ibyaha byo bari mu isi ariko rero abantu bagahora biyita abanyabyaha icya karindwi gushidikanya ko Yesu aje nonaha atajana abantu mu ijuru cyangwa se atojana na Yesu mu ijuru Yesu aramusaje wenyine ni bakeya baje mu bitekerezo bya kuko bojana na Yesu ariko abandi bavuga kuko Imana yari ibizi kuko iyo wigisha ijambo ry'Imana urababwira utese ni bande bari tayari Yesu yoza uyu munsi cyangwa uyu mwanya duhe twigisha ni bande boja mu ijuru bashyira amaboko hejuru nta n'umuzumani ku kuboko bose barashidikanya ugushidikanya kwabo batekereza kuko badafite batejejwe batekereza kuko bafite ibyaha bishobora kubabuza kuja mu ijuru batekereza yuko atari abakiranutsi batekereza kuko atari abera iyo niyo mpamvu rero bashidikanya
ko Yesu agarutse batoshobora kuba jana. Icya munani ibyo baririmba mu bitabo gitabo cya Wokovu n'igitabo cyo gushimisha nico tuba dukoresha barabiririmba bararirimba indirimbo ariko ntibaze tibizera kuko izo ndirimbo ibyo baririmbye ari by'ukuri hari indirimbo taturimba ngo wite ku mucamanza iya mbonye amaraso anita umukiranutse tanshira urubanza rubi anita ukiranuka urumva ijambo ry'Imana ryo riratwita ngo turabakiranutse ariko twebwe tukabihakana kuko tutarabakiranutse uwite ku mucamanza iya mbonye amaraso ntanshira urubanza rubi ahubwo anita ukiranuka rero gukiranuka twaguhawe na Yesu ubwo yari ku musaraba. Bibiliya itubwira ngo ubwo yari ku musaraba Yesu yatwambuye umwenda wo gukiranirwa arawambara yambura umwenda we wo gukiranuka arawutwambika aratubwira ngo nimwitahire urumva yambara ibyaha byacu natwe tujana gukiranuka kwiwe cyangwa se butungane bwiwe twebwe tutarangwaga ubutungane duhabwa ubutungane kandi na Yesu utarangwaga ibyaha ntiyigeze akora ibyaha iwe ahinduka umunyabyaha ajyana ibyaha byacu ku musaraba natwe tujana gukiranuka kwe uko gukiranuka kwa Kristo niko kuzatuma twinjira mu ijuru haleluya reka turebe iki cyenda kiravuga ngo ibyo basoma muri Bibiliya tibabyize abenshi tibabyizera ibyo basoma muri Bibiliya tibabyizera icyacumi bashidikanyaga kiza mu Giswahili yaravuga ngo hawana hakika ya wokovu iyo babwiye ngo se warakijijwe baravuga ngo Imana niyibizi niba narakijijwe ntabwo Imana ari igomba kubimenya ariko ni twebwe tugomba kumenya kuko twakijijwe bitererewe n'ijambo ry'Imana dufite Bibiliya ivuga ngo Imana yakunze bari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umuntu wese umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho iyo twizeye rero Yesu Kristo tugomba kumenya kuko tutazarimbuka tugomba kumenya kuko agakiza tugafite kuko agakiza n'amajambo atatu n'ukwizera kuko Yesu ari umwana w'Imana n'ukwizera kuko yapfuye akanazuka kubera ibyaha byawe n'ukumwakira mu mutima wawe akakubera umwami n'umukiza ayo magambo atatu rero iyo avuye kundi bayo umutima ubukijijwe ubuvutse ubwa kabiri ubu buhindutse umuntu mushya ubusindishirijwe ukabarwa ugukiranuka kwa Kristo utarigeze akora icyaha n'umunsi n'umwe ubwo butungane bwa Kristo rero akabuguha ubwo nibwo buzotuma winjira mu ijuru icya cumi na rimwe ntibazi gutandukanya agakiza n'imirimo iyo ugeze mu rusengero aho wigisha ukabaza utese twakijijwe kubera imirimo cyangwa twakijwe kubera ubuntu abantu benshi bavuga yuko twakijwe kubera imirimo kandi abantu benshi mu ikanisa bakora imirimo bazi ngo ko barakora imirimo izabakiza ariko Bibiliya ntivuga yuko twakijijwe n'imirimo ntitwakijwe n'imirimo ahubwo twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera imirimo ntishobora kugukingurira ijuru igishobora kugukingurira ijuru ni agakiza umaze guhabwa agakiza ufite uburenganzira bwo kujya mu ijuru naho imirimo ukora uzayihemberwa hari bamwe bazoshika no mu ijuru bagasanga imirimo yabo igashirira igashira rwose ikavaho ariko ntibazabakura mu ijuru ngo babasubize kandi hasi ntibazobasubiza mu isi oye bazaba bari mu ijuru bajanywe n'iki impamvu bashitse mu ijuru ni ukubera agakiza agakiza rero gatandukanye n'imirimo agakiza kinjiza umuntu mu ijuru imirimo ukayihemberwa ntabwo twaba Kristo dukora imirimo ngo dukizwe ahubwo twarakijwe kugira ngo dukore imirimo myiza okay icyi cumi na kabiri kiravuga ngo ntibazi gutandukanya igihe cy'ubuntu n'igihe cy'amategeko kandi iki kintu rero nicyo cisha abantu benshi
abantu benshi ntibabizi ntibazi iri jambo rivuga yuko hari igihe cy'ubuntu n'igihe cy'amategeko. Ok rero abigisha ijambo ry'Imana n'abavuga butumwa bakagombye kumenya ibi bihe byombi ni ibihe byegeranye igihe cy'amategeko n'igihe cy'ubuntu. Ibyo bintu ntibigira ihuriro. Abantu benshi baza batekereza ngo ubukristo ngo bwavuye mu gihe cy'amategeko buragenda buhinduka ubuntu. Oya, hari idini rya judaïsme, iryo ni idini ukwaryo, hakaba n'idini ry'ubukristo ntibihuye. Niyo mpamvu rero Pawulo bamuhigishaga ifumba, bamuhigaga ku manywa n'ijoro, biterewe n'uko yabigishaga igihe cy'ubuntu, akababwira ubuntu bw'Imana, akababwira kuko igihe cy'amategeko cyarangiye. Kandi cyarangiye ryari? Cyarangiye uriya munsi Yesu aje ku musaraba, niho cyarangiye. Cyatangiye igihe cy'ubuntu rero niho cyatangiriye, nacyo gitangira uwo mwanya Yesu acikanye. Umwenda wari ukingirije ahera cyane waratabutsemo kabiri. Bijya ni ukuvuga ngo iby'isezerano rya kera birashize, haje iby'isezerano rishya. Rero iki kintu cyo kuvangavanga isezerano rya kera n'isezerano rishya, abantu ntibaje babimenye. Si ukuvuga ngo isezerano rya kera ngo turaryanze ntitugomba kuryigisha. Ndetse mugabo iyo usoma ijambo ry'isezerano rya kera ntubonemo Kristo Yesu, ubu havuga amakuru gusa. Ariko tugomba kwigisha isezerano rya kera n'isezerano rishya, ariko byose tukabibonamo Yesu. Isezerano rya kera rihishura Yesu, kuko Yesu yavugirwaga mu migani no mu marenga. Ku mugani, iriya ntama yakizaga Abisirayeli iyo bakoraga ibyaha bakayibaga kugira ngo ibyaha byabo rero bireke kugaragara, babagaga intama. Uyu munsi wa none tidushobora kubaga intama, ariko Kristo Yesu n'umwana w'intama w'Imana wabazwe kubera twebwe. Urumva biratandukanye. Imana rero imikorere yo mu isezerano rya kera si yo mikorere yo mu isezerano rishya. Imana ntihinduka, ariko imikorere irahinduka. Uko yakoze mu isezerano rya kera siko ikora mu isezerano rishya. Kugira ngo umuntu yitwe umukiranutsi mu isezerano rya kera, yarakwiriye kuba akoresha amategeko icumi bahawe n'Imana, agakoresha n'ibitambo. Ariko uyu munsi wa none ibyo ntitubikoresha, dukoresha kwizera Yesu. Kugira ngo umuntu ahinduke umukiranutsi yemerwe n'Imana mu isezerano rishya ni ukwizera Yesu. Iyo wizeye Yesu uba wujuje kondisiyo yose yo mu isezerano rishya. Reka tugende ku camwisho kivuga ngo ijuru rirakorerwa. Abantu benshi bazi ngo ijuru rirakorerwa, kandi bavuga kuko ijuru rikorerwa mu bitekerezo byabo n'inyigisho zabo bigisha mu matorero. Baravuga ngo nimukore tuzaje mu ijuru. Ijuru rirakorerwa, ariko Bibiliya ntivuga yuko ijuru rikorerwa. Ijuru ntirikorerwa, ijuru twarihawe ku buntu. Iyo uhawe agakiza rero ijuru ni agakiza. Iyo uhawe agakiza ubuhawe ijuru. Iyo wizeye Yesu ubuhawe ijuru. Ndakurinda kurikorera ngo ukorere ijuru ngo reka nkore nzoje mu ijuru. Oya, icyakozwe ni Yesu wagikoze kugira ngo tuzaje mu ijuru. Twebwe ntacyo twakora ngo tuzaje mu ijuru, ahubwo ibyakorewe i Golgota ku musaraba nibyo bidukiza. Ibiva muri twebwe ntibishobora kudukiza, kuko ibiva mu ijuru nibyo bizabikiza abantu. Ibiva mu isi ntibishobora kudukiza. Ibiva mu mitima yacu ntibishobora kudukiza. Ibiva i Golgota nibyo bizabidukiza. Rero nta buryo umuntu yotekereza ngo azakizwa no gukora imirimo ngo akorere ijuru ngo nihazoja mu ijuru. Oya, ijuru ndirikorerwe, ijuru twarihawe ku buntu. Iyo uhindutse umwana w'Imana, iyo ibyawe ubugira kabiri, ugatsindishirizwa, ugakizwa, ijuru automatikement urarikinjira, nta kibazo. Rero Imana ibafashe, kandi Imana ibagirire neza. Aya magambo ko ari 13 nawe uyasubiremo neza, urebe n'ibipande aho biva, ubirebe ushobora kubibona. Njewe sinabonye umwanya wo kubishakisha ibyo bipande,
ariko birahari bivuguruza rero cyangwa bivuga neza uburyo dugomba kwizera uburyo ijuru ridakorerwa igihe cy'ubundi nihe cy'amategeko uburyo bitandukanye n'ibindi byinshi rero imana ibafashe kugira ngo aya magambo muyasome namwe muyatekerezeho muzosanga abantu bacu aya magambo yose ni make mu mitima yabo ntibayizera kandi utizera ibingibi rero utarahinduka muri ibingibi witwa iki witwa umunyedini witwa umunyedini aya magambo uyahindutse mo ukayahagararamo neza ukayizera niho kuva mu idini ariko niba aya magambo akikurimo uri umunyedini amina.